Warakoze, wampaye umugabo nakwifuzaga, ibyifuzo byanjye byose warabishubije. Yo chéri. Ko chouchou? Kibasumba rwose yogosha umutima. Rero wamaze kukumva. Nakwikumburiye. Ugira uti ndamukunda rwose. Wongeraho ahubwo ati ngomba kumukunda kunda. Uzi igihe numvaga irungu ryanyishe. Rurangira we. Ako si ubu koko ni Imana yabikoze. Umva Imana se gusa ahubwo. Niwe nifuza. Buriya nanjye iyo ndyamye buriya. Uzi ko nkurota. Ayo. Noneho iyo ngenda mu nzira. Yesu bamwe ku musaraba. Umva nizo nzozi gusa. Yego. Ni ukuri kw'Imana. Ahubwo reka nkwereke. Icara ngaha tube tuganira. Unambwira no kubona umunsi uba umeze. Erega ndagukunda. Uzi ko hari umuntu wavuze ngo urukundo ni inyana y'imbwa. Ngo bakagaburwa inyana y'inka. Ni ukuri pe ruragukirigita rukaguhera mu birenge rukagera mu bwonko. Buriya iyo ndyamye inzozi ni wowe. Iyo ngenda noneho umva ni uko ntakubwira ngo ubyumve cyangwa usiga amaso yabyibuze abareba mu mutima urebe ukuntu bimeze. Umva narashize. Yego. Ni ukuri pe niyo mpamvu nzagukunda urumva paka. Umva nanjye nzagukunda ubuziraherezo. Ni ukuri kw'Imana. Komeza uhanagure inkweto. Kadogo! Karame boss. Ndino kuzakumvira cyangwa bari ku manywa bari Uzana amazi. Boss ashyushye cyangwa akonje. Uzana amazi. Ateze cyangwa adateze. Amazi meza. Sawa umva boss, umva amazi. Akusuku cyagira akavuyo. Ufite umuhungu w'umusazi. Ah uriya nawe Yarasaze. Boss gaya amazi, ya amazi. Boss boss muri. Nukwira. Boss akiri ubishaka nuko. Boss inkutura. Urakoze cyane boss. Shira inyota wowe. Kuryoha se? Inkwaho ntayo wumve. Erega amazi ni meza. Nikwe. Amazi akuvumbira ibyiza by'amazi. Amazi buriya ni meza cyane. Ni ukuri kw'Imana. Bajya bavuga ngo amazi ni ay'inka. Kuko amazi akuvumbura amazi kandi agira akamaro. Amazi ni meza. Shiryo unkundira unywa amazi. Umva ni ukuri. Ariko se ubu ninywa amazi uza. Naguwe neza. Ngere kunywa amazi nawe uyakenera cyane n'ubu uyakeneye. Nuko kandi ngukunda. Cyangwa uyigwize. Ni ukuri kuyaga ndahaha. Cyangwa wumvishe witwa Sekabwa ukagira ngo ndashaka kurihindura. Uziko ntangira kukumva nari nzi kuri Sekabwa kuko ndashaka kwitwa Sekagabo. Ariko izina ntago ari ryo muntu. Ndashaka kwitwa Sekagabo nkarihindura abantu bose. Bagahita babimenya. Kandi nanjye nzahindura nitwe se. Erega maze no gukira. Urabona namaze gutera imbere se. Tumaze no kugubwa neza pe. Tumaze. Ariko yaje dukunda. Umva, cyo kintu gukunda ni kimwe. Isuku yita ku isuku ukamanagurira inkweto utuntu twose nuko kw'Imana. Erega mba ntuje. Nkurije muri uri hoho uri hogoza uri bwiza budashira urashere. Yego. Nuko kw'Imana. Mbabarira unyemerere unyereke uriwe nazarugwamo ngiti kiziba. Nzi no kuririmba jewe. Sheri uzabinyigisha. Uzi ukuntu ndirimba? Ndahogoza mama shenge we. Ushaka kunyambura bombo yanjye. Ngwino urebe papa na mama wagira ngo banyweye urugwaro. Yego. Papa, izo murimo? Hahiye koko. Tumukiza kandi. Ubwo mufatanya gutyo wowe na papa, mama na papa. Ufatana se nibibi. Abantu bazajya bagira ngo abana twabareze nabi. Ariko kandi abana mu minsi ntabwo mugera ikinyabupfura. Mwajya mwanyweye urwagwa. Urabona ari ikibazo. Nose ubundi umufatanya gutyo hari ubwo mujye mu mirimo. Nose Kadogo se ahari. Kadogo se niwe ugomba gukora imirimo wenyine. Mwamuzaniye iki? Nawe ugomba kwitoza ejo bitazakunanira. Nose mwamuzaniye mu nzu? Hasoni. Ndavuze ngo mu nzu. Murahangarana na papa wanyu. Amenyo mabi gusa. Siko bari batubihirije. Mama. Hahiye koko. Boss na mabuja uko boss. Ndanakwirukanye. Ndanakwirukanye. Usohokere mu nzu. Nta mukozi ugira mbuzi yaje. Uzi ko abakozi umuntu wese asigaye basuzugura. Nasoni. Uri kunabaza. Umva ngenda namwirukanye. None amafaranga none nayo muhemba urumva. Chérie. Ese afite imyanya ingahe? Nagenda yifata akagenda. Saya ugira kuyamwerera byeri. Akaza kunshinga hejuru mu nzu yanjye nubatse ashaka. Kucyagira ibigambo byinshi. Ntago nakwihanganira gutunga umukozi umeze kuriya. Ngenda babaye urumva? Ngenda babaye. Ah chérie hangana. Ihangana. Ngaho nsekera basi. Oya ariko ndagaruka nukuri. Chérie nkuzanira iki se bébé? Ibyo nkunda se ntubizi. Oya huma ntugire impungenge ndakuzanira rwose. Subira ikote koko. Oya ntugire impungenge ko ibintu byose bimbera se. Gusa uraberewe. Kuberwa se gusa. Oya nkurikira gufunga inda ntabwo ijyamo. Oya yorera gutya ngende ndiri hanze nibyo sawa. Ako chérie wangu. Oya nta hantu ugiye kujya? Ndakeka ngiye guhaha. Noneho wowe ntugire impungenge nushaka uhahire uratebuka? Ntabwo ntindayo. Oya nushaka uhahire nyuma niho byamake. Hahandi ngeyo. Oya nukuri. Ariko reka njya mpahira. Oya ntugire impungenge saa sita ntabwo nza. Habaye ibintu bya make koko ndabyibona. Saa sita njye ntabwo nza mfite akazi kenshi. Ndazimwe nimugoroba. Uhahe witonze ntugire impungenge. Oya humura ntugire impungenge. Nziranye cyane n'umuntu w'umugabo. Ntacyo reka ngende mpahe. Gusa. Bebe nya. Ugubwe neza. Maze Imana rero ikurinde. Nanagisha. What? Okay. It was at this moment he knew. Hey! Yes. Oh shit! Chérie twahageze rega. Nangase. Vestina na Mutesi. We shakado. Kawe boss. Nta soni. Wewe fata ukarya mu ihema ry'umuryango. Boss nta soni nazo habe na gato habe na. Boss ariko meze neza. Habe na gito nta kibazo ufite usa nk'umusazi. No mugiye ko wanyambye ngo ndekera abana. Boss nta kibazo. Muze natashe muze mbabwire. Nta kibazo. Mwiho neza. Uyu mu ni tantine no muzi se. Mu musuhuzi. Noneho nyakora bakumbuye kaka nyina wa ndaruguririye. Sumuzi? Unagira ngo mujyeyo. Ujye kumusura. Hari dusenge kwigaho na tantine kandi dusira akazi. Nose papa. Ubu mama si twayikora badahari. Oya ntabwo ibintu muyikora ariko nitwe tugiye kuyikora mwe nta kibazo mugiye musure nyawo kuri ubu. Ntabwo mama muyikora da. Oya huma ntugire impungenge mama arabizi ko muziye dosiye hari kandi ngomba kuyikemura. Maze rero musuhuze kaka. Umubwira ati rwose papa w'abana arabasuhuza. Sibyo? Boss nta kibazo mukaka bagiye kumureba. Noneho boss. Nawe urabizi ntabwo ngorana umura kiroroshye. Ntabwo nakugora boss. Yego boss wanjye nimba nta kibazo ugira ikibazo ibiganiro byawe. Idose tugiye kwibera komera. Boss ugiye boss n'akatumwe ngo pa. Wowe impungenge. Ariko ibyo bigabo byawe bigiye. Umva boss nta kibazo we kwiga aho wiga kuri si. Kandi nisura umukoko. Nugira ikibazo boss we. Boss nta kibazo gihari. Kubwira mabuja ngo dosiye ngo zakoze. Oya yagenda kuyisoje arayirangiza nta kibazo boss. Boss rwego. Nta n'isoni amafaranga yanjye twaye. Chérie wabaye boss. Amafaranga yanjye. Byaba niteye. Amafaranga yanjye uri kumva ntabwo natanga Nawe ndebera ibintu utunze muri mudugudu. Gerageza ubikije. Arabisha. Oya mudugudu ikibazo kirakemuka. Nijye ushinzwe umutekano muri uremera kuyampa. Ideni usoro wa munini. Ideni mbamo. Kuri gufungira iyo sentire. Ntabwo ari byiza. Uko mbona hateje ikibazo mu ahubwo njyewe abahante. Ukuntu mabuze gukunda. Urayampa cyangwa ijyana. Twaguze hano byagenze gute? Hahiye koko. Ugize ngo nimba uri bwishyure umugabo wawe simbizi. Ugize ngo Yesu we.